Ikibazo cyanjye wakirengagije. Ibyo ntabwo Abantu nani batabara kabyara ugenda abantu. Wowe waca he shaka ko nagukunze aha ndakuri neza nakuri sha amagare rega shaho natwe, eh? Abitonda sha. Ariko se mwana, twakina tutakina, uyu munsi turajya ko mbona twicaye aha, ko nta n'akazi tubona noneho? Reka mubwize ukuri nteze, yewe bimaze noneho no kunshaka. Gute se? Do umunsi ubaye uyu wa gatatu, buri munsi mpura n'abantu baye bagenda bambwira ati: "Ariko urabizi," ati, "hano hari inkuru y'umwana w'umukobwa urimo gushaka." Igihugu byamaze kunyobera rwose. Abantu bari kubimenya? Nyagwa. Nese ikibazo ahantu ngiye ngise ngira, umukobwa azi ko umuntu wamuteye inda yitwa Diru Madiru, nezi barizi gute? Ahubwo se nyine yumva icyo, ntabwo mvuze wowe, ntabwo mvuze wowe. Nari nikanze we, ngize ngo ni genda wambwiraga ngo ngende nganire nawe, nari nzi ko bambonye we. Umva wowe, umva, reka nkubwire. Amagare barizi gute? Ejo bundi naciye no kuri Dirifa rwose, sinkubeshye, arambwira atuzi amabara we ntabwo bizi. Kandi magare njya nkubwira none ibyo byancanze, nimba ndi bwimuke inahanga nta munyagwa w'umukobwa ntaza kumukira. Ha. Njye ntiturahura, ariko Mugisha buri gihe ahora ambwira ko yamubonye. Buriya Mugisha si we wamuzanye inaha? Ariko ubundi Mugisha uramwizera? Mugisha uko aje, ariko uzi impamvu yaba abikora? Amafaranga ye wamwimye kugira ngo wishyure ibanga y'amafaranga yakwakaga, ubona ari kwihimura. Nyine reka nkubaze, Mugisha ndamwishyura amafaranga nk'ayo? Reka azi ibanga ryawe. Wese nyitiri yo kugira ngo amwice. Uzi uko ririya Wenda banga- ureba iyo ambwira ati wenda hari muri deal yo kumwica cyangwa yo kumunyereza akamukura inama, at least. Ririya banga rimenyekanye, Mugisha akajya wenda kuri sitasiyo ya polisi akavuga ati: "Nzi umuntu wahohoteye umwana." Mubwije ukuri, 19. Mbakubwire. Niho wajya. Mbakubwire. Uriya gufitiye ubuzima. Yewe, ndakubwira, amagare si ndi umupolitisiye ngo barandambikaho icyaha ngo amatora azapfe, azagenda abivuga, kandi ugomba nawe yewe nanabivuyemo. Nka data ibindi Wawe. Ikajya kumeneka rwose, ingata ikitega, hanyuma se? Habaye iki? Ujya kwihahira se burya? Magare rwose, ubu mpise mva ku muhanda. Kubera? Nakinaga data. Ntibikomeze ikintu. None se uyu nguyu byagenze gute, ko wambwiraga ngo baramukubise? Ntureba se? Reba icyo kiboko cyo hirya ukuntu bamugize, atari ubusinzi bwiza. Niba bamwica none se aba umuntu arasinda? Eh? Ariko ubundi ko mbona wagira ngo hari ibintu muziranye, ukuntu muba murebana. Utamenya si umugore wa boss. Unguriye agaki? Mbese uri boss? Unguriye agaki? Reka ngiye guhaha. Ubwo uragiye? Nagiye. Hagati yawe nawe. Habaye iki se? Sha. Nawe urakoze. Ugomba kubyiga. Komeza hano wajije. Bakubwire. Ku bagore b'abandi. Uriya mudamu, uriya batagufu, wowe uzazira igitsina gore. Ni ukuri niko mbibona. Uribebeza ukareba. Sha, washatse kurya ubundi. Ugenda bizi, buriya ndayamukuraho, dore. Ndayamukuraho. Buriya ndayamukuraho we, tuza gatoya gusa. Reka mubwire, abakobwa ko bagukunda, inama njye nakugira, wishakire bya bigore by'ibikire, urumva, bifite amafaranga, ujye ubikorera imiti biguha amafaranga. Nawe utangiye kwangirika. Kuko Ibyo bintu abakobwa wabimenye. baragukunda. Eh? Ibyo bintu nawe utangiye kwangirika. Mbese reba ukuntu boss ari igisore. Reka dukomeze. Wowe w'uruzingo, mabuja yakugera Ariko akaba. Reka mubaze, iyi ngiyi igeze hano. Sibo narindi se nje gutya wanjye, noneho ndaza gutya. Ndaje buri. Ubwo ugiye kumureba? Ndaje. Si ujya umbwira ngo nanjye ndagukumbuye, si ujya umbwira ngo urankumbuye. Ese gukumburana nuko nguko bigenda? Isura wagira ngo mbigenze gute? Ngo wowe ndaza hariya hasi ukabona urakure kunyifatishwaho. Ese ugira ngo Ubona njye ndi mbigenze mugenzi wawe ubundi wowe? Ese ngo iki? Ubona ndi mugenzi wawe? Eh, ntabwo ndi mugenzi wawe. Reka uzaze umenya ahantu turi n'ibyo tugiye gukora. Ubuse wowe buri kanya Noneho ngo ntacyo uraza ngo mbabarira, mabuja umva se, ntacyo mbabarira wese unguriye iki? Ntabwo, ahubwo wowe ikintu ugiye kugukorera sinzi, ahubwo wowe sinzi ukuntu nzakugenza. Urazi ko kariya kana ko kari kabimenye, gasigaye kavuga ngo iki? Amenye ibikize ibanga. Basanze hari ikintu Ibyo ngibyo tuziranyeho. ngibyo bibindi. Uneze umugabo. Oya, mbwira. Ubona hari ikintu wowe urusha umugabo wanjye? Ongera unkora wese. Ese urabishatse? Ongera unkora. Komaga n'ubu uhita unyica mu mutwe neza neza no kugutonganya None se bikanga. nze kuza mu rugo se? Eh, uze kuza nta kibazo. Ngasanga Ntako byamusaba se? Ariko umpaye akantu. Akantu se? Ariko buri munsi maga, buri munsi akana, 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 Umpaye akana. akantu pe. Se navuye guhaha nyine tugende. Areka mbe ngiye, ubwo ndaza kuza. Okay, sawa, nta kibazo, ubwo turaza kuvugana. Eh. Sawa. Ngenda kubonye man. Ebana sha, Imana iracyampumekesha, bro. Karitsiye zawe warafatishije. Eh, karitsiye wumve ngo ubu ngubu nayifashe amaraso, wumva. Ariko man, ko mba mbona uca aha, uca aha, ubundi ubayeho ute wowe? Njyewe ujya unambwira, ntabwo turaganira bihagije. Buriya man, reka manze nkubwire. Eh. Urumva inyoni nikunera, Eh. ntuzayemerere kwikwarikaho. Eh. Eh, buriya niko mbayeho kuri iyi si. Ariko yakunyaraho ntariba. Wapi. None se man, umva ngiye nkubaza. Noneho ndase no kuneka. Man, uri gukora iki se man? Njyewe se Nararaburije. Njyewe ubuzima bwanjye, uko isi izenguruka niko nanjye nzenguruka. Bwira. Ndi Ariko umusharisheri. uzengurukana n'isi gute? Urumva? Bwira. Ndi umuntu w'umusherisheri, urumva? Eh. Hano nk'ubu ahantu urabona ahantu turi nyine tu Eh. None nje kureba ukuntu ibijumba hano nimba byareze, imyumbati hano nimba yakera, urumva? None se urayisarura, ibi ni ibyawe se? Ntabwo ari ibyanjye, ahubwo njyewe mba nkeneye kumenya amakuru nimba bigurishwa, nkagura imyaka ubundi mbese nk'ubukomisiyoneri, urabizi. Ukayijyana ku isoko se? Muri Kigali ubundi iyo byanze, umuntu uwo ari we wese kavukire yaho ahita aba umukomisiyoneri. Ngo Ibyo ni byo hanjye bintu nawe byanjye. n'abankorera. None se man, njye ndashaka ko man, ndabura job. Job? Mfasha njyewe, mva intangiye ndimo ndaraburiza, we ntabwo uzi ibyambayeho. Ubu nimero bwawe ndabufite. Ariko buno ngo ubu ngubu njyewe nimba uri umuntu w'umucanganyi wa danger ushobora guhita ufata. Umva, nta kintu cyananira. Nkaba nagutuma ibumbogo ugahita ujyayo, nkagutuma icyangugu ukajyayo, nkagutuma ukajyayo. Mva, nzahajya n'amaguru hose ahubwo. Aho n'amaguru. Noneho mva nkubwire, buriya cya gihe wasanze ndimo nganiriza wa mutipe ahita naza. Salama se? Hari inkuru nziza nzaniye se. Inkuru se? Wapi man, njye hari hepfo, urumva? Twari gutera story ariko man, Ako wapi. mwana, ako mva. Unzirikane, umbabarire. Nareba imana. Gahunda ni yayindi, ariko Ganira n'uwo mugi, nzanagura. ndaje. Nzagura akantu ariko. Sawa, nareba. Ariko se ubundi muri make wemba mbona uri umwana mwiza, aba batipe ubu turabazi? Abatipe nyine ni abawudu, ni abakaritsiye. Ni abakaritsiye. Uyu mujama buriya, urumva? Eh. Iyo mubonye isesemi irafata ikankoroga buriya mu nda, buriya mpamvu ubona ndi Noneho wari gukura no mu mutwe. kundukira man. Wumve ngo ubyumve, bariya abajama bafite story, background, life yabo ni mbi cyane. Wumve ngo ni abantu b'abatekamutwe, bakubona karitsiye uri umuntu mushya bagashaka kukonka, urumva ikintu bita gukama? Urumva? Ibaze gukamwa uri umuntu utari inka. Baranyamye iki se shanje? Baranyamye iki? Bariya, ariko uriya mujama njyewe yarambabaje. Hari akandi kagabo bakunda kugendana, urumva? Bafata umuntu nyine bakubona akakubwira ati ngiye nk'ubu nkakubona. Si ka kandi bita amagarera? Amagare ko ariwe Ibyo nzi ko bintu urishumiye ubaye cyane. ubizi cyane, urabizi ko muri iki gihe bikunzwe ngo abanyonzi. Uriya arenze no kuba umunyonzi. Ngo ni madiru, buriya madiru nawe mufiteho story nyinshi cyane. Ariko buriya hari ikintu kimwe atazi. Urumva buriya ubundi iyo uyobeye kuri nzume, ese byo byonyine wakamanje kumva iryo zina nzume, nzume ni muntu ki? Nyine warumye tu. Wumve ngo Warumye. izuba, urumva, izuba ry'impeshyi ryose riva rikasiga numye, ariko imvura yagwa nkashibuka nkongera nkazana itoto rya danger, ukagira ngo ni umwana wayisize amata. Ryari se wumfata? Wese uramfata nkande? Wowe uramfata nkande ra? Wese urabyirengagije none. None se wowe uramfata nirengagiza ibiki se? Ariko si abatekamitwe, ariko nk'ubu uranshakaho iki ko? Njye dushatse kwiyita umutekamitwe, ari njye nawe ninde wagakwiye kubyitondera? Mbwira se. Ngaho mbwira ikibazo cyawe. Ikibazo cyanjye urakirengagije, utabiyobewe. Ndekura ibyo ntabyo, njye ibyo ntabyo. Abantu binani batabara kabyara. Ubaye Ntabara rwose abantu tekamitwe. Wowe bite byawe? Ubundi se muri gupfa iki? Muri gupfa iki? Ese birakureba? Muri gupfa ikira? Birakureba se? Wowe ushaka guhohotera abantu gusa. Buriya se ubundi Igiraho nigendere she. Ariko se Abanyarwanda rero kuza utarwiyambitse? Bimeze bite? Oya, ntabyo rwose. Humeka, humeka. Oya, itonde, ibyo mbonye hanze aha hepfo aha ngaha mwebwe Heza. ntabwo mubizi. Bitaba i Rwanda ariko. Umva, itonde namwe, buretse biraza birabageraho. Magare nimba nacitse rya none, mana yanjye we, buretse. Icyo twakubwiye Namwe Rwanda. birabageraho. Buriya ni bora ariye, ndabizi. Ariko se ubundi mwabaye ubundi koko? Ntiwamenya. Wowe nta mugabo unyuze aha ngaha bita Madiru? Madiru mufitanye gahunda? Umva, wumbaza byinshi, mbwira cyangwa Dore anyuze ahangaha mu kanya, nta n'umunota urashira. None aha ngaha? Eh. Sibyo nakubwiraga? Ntabwo wakwiruka kuriya kurenza isha ngo nta kibazo ufite. Buriya yamuteye inda, nta kundi. Madiru yararikoze. Madiri umujura. Baramufunga. Madiri mu gutera inda, madiri Imyaka mu ni kwambura mike. abantu. Ariko se uriya mugabo? Mugisha. Magara, biteze. Ni fresh. Ehe, kuteba se bahagera. Wapi, ntabyo. Ubaye iki? Dore asumuta, dore. Ngo nde? Dore asumuta, dore aha hepfo yarahanyiciye. Ubwira. Ndabawe na neza rwose, sinkubeshye. Mbye niba naguhereye inama, ubundi Umva. uzabigenda gute? Reka njye kubwira. Urambwira iki? Ndifuza ko byibuze wajya kuntora, byibuze usambishe mu rugo iwawe. Reka, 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 reka. Mbabarira, mbabarira. Yaguwishe iwanjye. Mbwira, uranyemereye cyangwa uranyagiye? Yereka mubwire. Inama mba naguhaye ariko ntabwo. Wintera Ese igibi. ubundi ari hehe, ari hehe? Dore aha, dore anje inyuma rwose, dore hano inyuma. Urabona njye nakujyana iwanjye gusa nabwira mu rugo yuko nguvanye he, uri uwahe? Ko nta n'umuntu ukuzi. Mugisha. N'amanyanga yawe we mba ntangubwira. Uranza nigendere. Tugende tubivuganeho. Tugende tubivuganeho. Twima.